Tariki ya 8 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'1900 nibwo mu Rwanda hashinzwe kiliziya ya mbere yitwa Save. Ikaba ifite amateka menshi anyuranye harimo nko kuba ariho hantu ha mbere mu Rwanda hagaragaye umukristu ndetse n'umupadiri barimo n'umubikira, bikagaragaza ko ifite amateka meza y'ubukristu nk'uko bigarukwaho na padiri. Nitwa padiri mukwiye Fideli, kandi padiri mukuru w'iyi paruwasi ya Save. Save nk'uko muyizi niyo paruwasi ya mbere muri iki gihugu. Ikaba yaravutse cyangwa se yarubatswe ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa kabiri mu gihumbi kimwe na 1900. Padi, hari bimwe twagiye tubona mu byari bigize icyo wagenda tunyuramo muri rusange, bimwe muri bike yamusigaranye bisa nk'aho bisigasira ya mateka nyine ya kiliziya katolika? Bo, hasigara urebye ni uru rukuta rwasigaye, urukuta ubundi kiliziya urumva ni ya kera, niyo yari ya mbere mu gihugu. Urebye abantu bose naha babatirijwe ba kera, usibye na zaza yaje kwiyongeraho, naho ni kure cyane. Urumva ni kiliziya ya kera. None nk'uruhare rwa Katolika navuga mu gucunga amateka y'ahangaha Isave, ni uruhe, bikorwa gute, genda udusobanurira kugeraga ngo aya mateka y'ahangaha atazashobora kuba yasibangana? Urabona nyine kubera ko ari kiliziya ya kera, igihe cyarageze iragwa, uguye hasigara uru rukuta, tugerageza kurubungabunga kugira ngo nyine ruzasigara ari ikimenyetso kigaragaza kiliziya ya mbere. Hari n'utundi dukoresho dukeya, cyane cyane nk'iriba rya batisimu ry'icyo gihe bakoreshaga, kaba n'ikintu kinanga z'icyo gihe nyine nacyo kigaragara. Urebye nta bikoresho bindi bihagaragara byinshi, ariko hari n'akantu kameze nk'ishusho ya Bikira Mariya, kuko ikiliziya yitiriwe umutima mutagatifu wa Yezu, ariko n'umutima mutagatifu wa Bikira Mariya. Ishusho y'abapadiri b'icyo gihe bagendaga batangisha umugisha, nayo irahari kamemu, ku buryo bimwe mu bimenyetso by'icyo gihe umuntu ashobora nayo kuba yayibika kandi akayibungabunga. Nk'umukristu utaragera ngo muri kiliziya gatulika, n'icyo wamubwira cyatuma agira amatsiko yo kuba yaza kureba amateka ya kiliziya ya mbere yageze mu Rwanda? Urebye kiliziya zose ni kimwe, kiliziya zose ni kimwe mu gihugu, kandi burya ikintu kiranga kiliziya ku bijyanye n'amateka niho ndi kuvuga. Ku bijyanye n'amateka, ubundi ibintu biranga kiliziya nk'uko nyine mbivuga, mbere na mbere birangwa na kiliziya yubatse nk'inzu. Ahangaho ntabwo igaragara neza. Ikindi cya kabiri kiranga ni ahantu babatirizaga abantu, ni naho babatiriza abantu, ni iriba rya batisimu. Ikindi cya gatatu kiranga kiliziya ni tabernakulo, ni ukuvuga aho babika isakaramentu ritagatifu. Ibyo ngibyo rero n'ubu ngubu biracyahari muri iki shaperi ya kera twahinduye shaperi, ndetse no muri kiliziya nshyashya. Ariko iyo shaperi ya kera yo ikigaragaza nk'umuntu w'ahandi utarahagera, abantu benshi niyo bahaje basanga isakaramentu ritagatifu riba rihari ijoro n'amanywa, ku buryo umuntu ushaka kugira icyo abwira Imana ayisaba anyuze ku mutima mutagatifu wa Yezu, rwose biramufasha. Kandi n'abantu benshi bavuye hirya no hino, ari n'abajya ikibe wabo ubwo babanza kunyura ahangaha, cyangwa se banataha bavuye nk'iyo za Kibungo zazaza, bagacumbika hano bakarara bashengerera. Uri kuyiriya barabona ko hari kiliziya ntoya. Hari aho turimo mu nzu, hari watubwiye yuko byagije guterwa n'abazungu bamwe na bamwe, ngo igasa nk'aho igwa. Akomeza agaragaza ko itigeze yitabwaho. Yego. Bo, ubwo biterwa n'uko icyo gihe yari ifashwe ntago yabungabunzwe, birumvikana. Iba yarabungabunzwe neza, iba yaranaguye, wenda uruhande rumwe bakongera bakayisana yose. Ariko urabona ko hasigaye urukuta rumwe gusa n'inkingi imwe. Ubwo ni ukuvuga ko ititaweho ku buryo yagombaga kwitabwaho nk'ikintu cya mbere mu gihugu. Ariko turashimira Imana kubona n'aka ngaka kagihari. Ni kiliziya rero urebye ifite amateka menshi, kuko niho abantu umukirisitu wa mbere niho yabonetse, ari uwashyingiwe bwa mbere niho yabonetse, ari uwabaye umubikira bwa mbere niho yabonetse, ari uwabaye umupadiri bwa mbere niho yabonetse, ndetse
wo twavuga yuko havuka n'abasenyeri babiri bavuka hani save senyeri Sibomana ramuzi yabaye senyeri wa diocese ya Kibungo ndetse na musenyeri Alexis Habiyambere yabaye musenyeri wa diocese ya Nyundo ngabo bavuka hano hari nabandi benshi cyane bigaragaza ko save ifite amateka meza y'ubukirisitu dusoza n'ubuhe butumwa wagenera navuga abakristo gatolika muri rusange sinabakirisitu gatolika gusa kubera ko amateka ya save ntabwo ari abagatolika gusa urebye nayo nayo Rwanda muri rusange yego haje ivanjiri ariko hajemo n'ikintu kijyanye no kumenya umuntu muri rusange kuko amashuri yubatswe n'aba ngaba bihaye Imana ndetse n'amasoko nibo bayazanye n'amavuriro nibo bayazanye n'ukuvuga rero urebye save uhita umenya iterambere ry'igihugu ndetse urebye ni izimbuto tubona wenda tu iyo dufungura rimwe na rimwe buriya zazanywe nabo no kuvuga rero save umuntu yayigiraho ibyo byose ukavuga uti wenda iri soko iri niri buriya nta risoko ryo kurwanza ryaje hano kubera ntuza kubera nyina babihaye Imana urumva ni kera cyane aya mashuri ari hano savuga ubu ni umusozi munini ugizwe n'amashuri menshi hari na community z'abihaye Imana nyinshi no kuvuga rero hari na university turayibona no kuvuga ibyo byose byaje kubera uwo muntu waje hano ashaka kugira ngo abanyarwanda muri rusange batere imbere haba ku mubiri haba ndetse no mu bwenge no ku mutima Save ikaba yaraje no kubishingiro rya diocese ya Butare ba missionnaires batangiye kubaka bakoresheje ibyatsi icyo gihe mission ya Save iyoborwa bwa mbere na Padiri Brad abaturage b'i Save bitagaterebura mu mwaka w'1905 niho bubatse bakoresheje ibikoresho bikomeye muri iki gihe kiliziya yitwa ya mbere ntisa niyubatswe ku ikubitiro ko yagiye ihindurwa buke buke bijyanye n'ibihe byari bigezweho ubu aho i Save hari kiliziya ebyiri iyubatswe mu mwaka w'1905 n'indi yubatswe vuba kubera ko ya mbere yari imaze
kuba nto bitewe n'umubare w'abakristo wagendaga biyongera. Ya kiliziya y'Isave hari ibigo byinshi by'amashuri yisumbuye byashinzwe n'imiryango y'abihayimana b'abagatolika. Ni inkuru ya Remingabo nziza, nyijwi rya Joseph Nyonzima, BTN TV.